radiyo ijwi ry'amerika radiyo ijwi ry'amerika isa miranira yi washington dc mu kirundi no mu kinyarwanda mu rwanda tukumvira kuri fm ijana na kane n'ibice bitatu i kigali fm mirongo itatu mirongo icyenda na gatatu i karongi mu burundi ni ku mirongo migufi kuri metero mirongo ibiri na gatanu mirongo itatu na rimwe na mirongo ine na rimwe muri uganda mutwumvira kuri Voice of muhabura kuri fm mirongo inani n'umunani n'ibice icyenda ku kisoro ikaze mu makuru y'ukuri n'umugoroba mu gihe gushyikirizwa na jwe aho yanitanga ishaka mu karere ka rubavu mu ntara y'uburengerazuba bw'u rwanda ku munsi wa mbere niho leta yatanguye gusenyura amazu y'abanyagihugu hakurikijwe igishushanyo cy'umugambi w'igisagara wa bibiri na mirongo ibiri gushyika muri bibiri na mirongo itanu uyu ni umwe mu banyagihugu babomorewe inzu mu karere ka rubavu muri kenya bamenyesha amakuru bifatanyije n'abari mu myerekano kuri uyu wa gatatu umuyobozi wa Rapid Support Forces, umuguyi w'abasirikare barwanya igisirikare cya sudani yatangaje umugambi wo kwitabira ibiganiro byo guhagarika intambara bizobera mu busuwisi mu kwezi kuza ubu butangaza ko bumaze gutesha imigambi myinshi yo kugerageza guteza uruhagarara no guhungabanya umutekano mu mikino ya olimpike igamije gutangura mu mpera ziyindwi muri icyo gihugu ayo makuru n'ayandi twayabateguriye ikaze neza mwese reka duhere ku makuru avugwa hirya no hino ku isi muri kenya abamenyeshamakuru bifatanyije n'abari mu myerekano muri icyo gihugu kuri uno munsi uwa gatatu bamaganya ibyo bavuga ko hari amayeri akomeye ya guverinoma yo kuburizamo ubwisanzure bw'itangazamakuru harimo n'ibitero by'abapolisi ku banyamakuru mu myigaragambyo imaze byumweru bitanu mu gihugu ibiro ntaramakuru bya faransa afp bitangaza ko abanyamakuru benshi bambaye imyenda y'ibara ry'umweru bari batwaye ibyapa byanditseho amagambo agira ati ubuzima bw'abanyamakuru bufite agaciro ntukarasa intumwa kandi hagareka ubugome ibyo ni mu gihe bakoraga imyigaragambyo mu migi myinshi itandukanye y'igihugu iyi myigaragambi yateguwe nyuma y'ibitero byibasiye abanyamakuru batangazaga amakuru y'imyigaragambi y'abarwanya guverinoma hamwe n'ibindi bibazo byagaragarizwaga ubuyobozi urubyiruko ruri mu itsinda rizwi nka jenzi kenyansi rwatangije imyigaragambi mu kwezi gushize rwamaganiza mu karya imyigaragambyo imyigaragambi ihinduka mu rugomo rwaguyemo abantu bituma ubura bwiyongera ku barwanya guverinoma ya perezida uriya mu urakoze eujenie mukankusi ahandi naho umuyobozi wa rapid support forces umugwi w'abasirikare biyonkoye kuri leta bakaba bagwanya igisirikare cya sudani batangaje ko umugwi wabo uzokwitabira ibiganiro byo guhagarika intambara bizobera mu buswisi mu kwezi kuza eujenie mukankusi arabandanye inkuru ni ibiganiro byateguwe na leta zunze ubumwe za amerika na arabiya sawudite generali mohamed hamdan dagaro umuyobozi wa rsf yashyize ubutumwa ku mbuga nkoranyambaga mu ijoro ryo kwa kabiri asubiza neza ubutumire mu biganiro byitezwe gutangira ku itariki ya cumi na kane ukwezi gutaha kwa munani bizabera ahantu hatari hatangazwa mu gihugu cy'u busuwisi ibiro ntaramakuru by'abanyamerika asosiyete dipurese biravuga ko ingabo za sudani ziyobowe na generale Abdel burhani zitari zafata umwanzuro niba zizohereza uzazihagararira muri ibyo biganiro minisiteri y'ububanyi n'amahanga yaamerika yavuze ko imishyikirano izaba igamije gushingira ku biganiro hagati y'impande zombi byahagaze mu mpera z'umwaka ushize ubwo byaberaga ejeda muri arabiya sawudite kuri uyu wa kabiri minisitiri y'ububanyi n'amahanga wa leta zunze uumwe zaamerika anthony blenken yavuze ko ibiganiro mu busubisi bigamije gutuma urugomo ruhagarara mu gihugu hose ibyangombwa by'ubutabazi bikabasha kugera ku bantu bose babikeneye no gushyiraho uburyo bunoze bwo gushyira mu bikorwa a masezerano ye ari yo yose yagerwaho uyu muyobozi yongeyeho ko ibiganiro bitagamije gukemura ibibazo bya politiki yagutse murakoze hejuru ni mukankusi yandi na leta zunze ubumwe za amerika irateganya kuba yakuye abasirikare bayo bose muri nigeri guhera mu ntango z'ukwezi gutaha kwa munani ni nyuma yaho mu kwezi kwa kane nigeri yategetse amerika gukura abasirikare bayo muri icyo gihugu edi Gwema aratubwira ibindi ibi byatangajwe na jenerali kenneth eikman ukuriye ingabo za amerika ziri ku butaka bwa afurika mu kiganiro n'abanyamakuru ya bija muri cote divoiri yavuze ko igikorwa cyo gucyura ingabo zabo kirimo kigenda neza jenerali eikman yagaragaje ko biteguye kuba bakuya ingabo zabo zose mu ntangiro z'ukwezi kwa munani mbere y'igihe ibihugu byombi byari byaremeranijwe ubusanzwe tariki ntarengwa yo gukura ingabo za amerika muri nigeri yari cumi na gatanu no, y'ukwezi kwa cyenda uyu mujenerali avuga kobasigaje gucyura abasirikare bagera kuri magana abiri bari mu kigo cya agadez mu majyaruguru ya nijeri amerika yari yarohereje abasirikare bayo muri nijeri mu rwego rw'ubufatanye n'ibindi bihugu mu kurwanya imitwe y'intagondwa za kisilamu mu karere ka saheri ibyo byaje guhinduka agatsiko k'abasirikare kamaze guhirika ubutegetsi muri nijeri mu kwezi kwa gatatu umwaka ushize ubwo butegetsi bwa gisirikare bwahise butegeka amerika n'ubufaransa kuva muri nijeri general ekman yavuze ko ahangayikishijwe n'umutekano muke ushobora guterwa n'icyuho gisizwe n'ingabo mpuzamahanga uyu yanahakanya kuko avugwa ko amerika iteganya kubaka ikigo cya gisirikare ahitwa odn muri cote d'ivoire ayo ni amwe mu makuru agezweho hirya no hino ku isi muje kumva mwashikirijwe na mugenzi wacu eugene mukanku na edi guhema ayandi murashobora kuyasanga kuri we we akaba ari urungu radiyo yacu voa com na adresi ya youtube instagram na facebook ni voa radiyo yacu mu kanya turabandanyiriza ku makuru avugwa mu karere k'ibiyaga binini vy'afrika amakuru mu mukarere tuyahere mu rwanda mu karere ka rubavu mu ntara y'uburengerazuba bw'u rwanda ku munsi wa mbere niho leta yatanguye gusenyura amazu y'abanyagihugu hakurikijwe igishushanyo uh, c'umugambi w'igisagara wa bibiri na mirongo ibiri gushika kuri bibiri na mirongo itanu ubu abanyagihugu bakaba babomerewe baribaza uko bagiye kubaho batagira aho kuba kuko nta ngurane z'ubutaka bwabo bahawe inkuru y'umenyesha amakuru goroya mu mpera z'icyumweru nibwo abaturage batuye Murenge wa rugerero akagari ka rwaza umudugudu wa rebero bumijwe n'uko ubuyobozi bw'umurenge bwatangiye kubasenyera ntanteguzi igisobanuro rukumba abaturage bahawe ni uko bubaka nta byangombwa by'ubutaka bafite uyu mubyeyi ntiyifuje ko imyirondoro ye ijya mu itangazamakuru twageze aho ubuyobozi bumaze gusenya inzu ye yabuze epfo na ruguru kuko ubana amusenyi adahari nizere ibyo abonesha amaso mu gihugu atuyemo kandi yumva ko yubahiriza amategeko n'amabwiriza yose ateganijwe aba baturage batubwiye ko iyo bagiye gusaba ibyangombwa basobanurirwa ko batabihabwa kuko babatuye ari mu manegeka abaturage bafata ibyo bisobanuro nk'uburyo bwo kuburabuzwa abaturage batuye muri aka gace bongera kwibaza icyo bazakora mu gihe amafaranga bubakishije bagiye bayaguza amabanki kugira ngo babone aho barambika umusaya ibi byashenguye abaturanyi baba abaturage ku buryo bukomeye kuko kuri bo igihugu gikomeza gusubira inyuma umwe muri bo wari bazi uko imibereho yabo izamera ko bagiye kubaho basembera kandi ntanurumiye basigaranye mu mufuka radiyo y'ijwi rya amerika yavuganye n'umuyobozi w'akarere ka rubavu bwana murindwa prospere kuri iki kibazo yatubwiye ko gusenya amazu y'aba baturage bikorwa mu rwego rwo kubahiriza igishushanyo mbonera cy'akarere cy'icyerekezo cya makumyabiri mirongo itanu igishushanyo mbonera nacyo kiri mu mategeko tugenderaho kiri mu byo twubahiriza kandi kugira ngo gikorwe ibyiciro byose bigiramo uruhare bagatangamo ibitekerezo nicyo cyo gishushanyo mu by'ukuri kigena iterambere ry'akarere igihe gikorewe kugeza mu bihumbi bibiri na mirongo itanu ku byerekeranye n'igiteganyisho gukorerwa aba baturage yatubuye ko nta ngurane ibagenewe tubifata nko kubaha itegeko no gukuraho ibyagiye aho bitagomba kujya ikindi ni uko nta ngurane ntabwo hari haba hakenewe ingurane kuko nubundi gushora imari ntabwo bikorwa mu mazu yonyine iyo umuntu afite ubutaka ahantu abukoresha icyo ubwo butaka bwagenewe kandi mu buryo bushobora kumuteza imbere ntabwo ari ngombwa ko umuntu ashora imari ku butaka bwe ayubaka gusa ahubwo ashobora gukora n'ibindi bikorwa kuko byose bishobora kumuteza imbere gusa uko ko umuryango wharanira uburenganzira bwa monuklado ubibona umunyamabanga ashinga bikorwa wayo evarisite murwanashyaka we avuga ko mu leta ifashe gahunda nk'iyi agomba kubaho ibiganiro ku mpande zombi mbere nambere inzego z'ibande zigomba gusobanuki ba ko buri icyemezo cyose kigiye gufati ku muturage agomba kubanga kwisobanukirwa akacyakira nubwo cyaba ari ikibi rwose akacyakira bitewe nd'impamvu bamusobanuriza ikindi cya kabiri igishobanyo mboneda cyasanze abaturage ntabwo gikwiye kubangamira abaturage ahubwo abaturage bagomba gukarau bana nacyo cyangwa se bagomba no guhimuka bakimuka mu buryo budahutiyeho bakabereka aho bazajya bakimuka mu buryo budahutiyeho bagombaga kubahiriza amategeko igishushanyo mbonera cyangwa reka rubavu cyemejwe n'inama y'abaminisitiri muri uku kwa gatanu n'ubwo leta ikomeje gahunda yo gukuraho ibikorwa bitandukanye by'abaturage mu karere ka rubavu ntabwo biba byoroheye ubuyobozi kuko n'abaturage bagerageza kwirwanaho uko bashoboye nkuko twabitangajwe n'ubuyobozi bw'akarere iyo bigaragaye ko hari ikibangamiye igishushanyo mbonera ubuyobozi bw'akarere bufataho icyemezo ari naho haza nko kuba abaturage basenyerwa mu buryo butateganijwe. Gloria oru ijwi rya amerika i rubavu urakoze Gloria tuve mu rwanda tujya mu burundi havugwa ibitigiri by'abakiri bato bibandanya kuduga mu bandura umugira wa sida uburongozi bw'iyo ntara busigura ko byiyongera kubera ugwaruka rudahumbira amavuriro yitiriwe mu magenzi kugwaruka tirive ndayishimiye yadusomereye iyi nkuru yateguwe n'abakunzi b'ijwi ry'amerika mu rumongi mu mavuriro atandukanye magenzi yo yo mu gisagara mu nge uko angana ni umunani niho hategekanwa gutanga igwingirisho ndora gitsina kugaruka ariko ugaruka guhita ayo mavuriro niba ake cyane nk'uko byemezwa na bamwe bajejwe gutanga izo nyigisho zuberi nzoyihaya ntiwajyaje gutanga izo nyigisho ku ivuriro rito yigira amahoro mu gisagaracaro mu nge ni ukuvuga turakira abantu bake tuvuze bake si ubuvuga ngo ni umwe barashobora gushyiramo ku icumi cumi na batanu ariko ntibashobora kurenga ngaho kuko niba ke cyane kandi abandi benshi umenya ntibabyitaho aho basa n'abakiri abenshi ni ku ivuriro ryashima ku kwezi baharura bagera ku mirongo itanu naho nyine bakagira bati niba ke urabya ugwaruka rurimo ngo isagara umwonge ugwaruka ngo twitebye izo nyigisho rusigura ko rutazi ukugene bitunganijwe ntiturayitura wumva uzuko atatwegereye kandi atanaho turayumve ya nawe turitura kuko tutaza aho aherereye turamaze kuzitura izo nyigisho tukazumvira

ariko nubwo benshi muri ubwo gwaruka rutitura ayo mavuriro magenzi yabo barazi icyo ari cyo inyigisho ndorabitsina numva yuko batwigisha kuyirinda gushyirashyura gutwara inda z'indaharo no kwandura imigara ya sida inyigisho ziba zerekeye nk'indwara zishobora gufata biciye mu bihimba mubihimba n'izindi ngaruka mbi zishobora kuza mu gihe habaye ibintu by'imibonano mpuzabitsina abantu bumva yuko kukwihangana ku bijyanye no gukoresha ibitsina tubikiye niche tunanie kwihangana tukakoreca ubukingirizo nubwo batavugira hejuru bamwe muri ubwo gwarukaha baratinya kujyaha muri ayo mavuriro kugutinya amaso yabo babona bishyizemo ko kujyaha muri izo nyigisho ari kujya kurondera imiti yo gukinga gusamo imbanyi cyangwa udukingirizo kandi atari byo hari n'ababyeyi bamwe bamwe babibankira kuko bidahuye n'ukwemera kwabo bamwe rero muri ubwo gwarukaha bahitamo kumviriza inyigisho ndoragitsina mu maradiyo ku bwa muganga nkurunzi za alex arongoye akarere k'ubuvuzi harumonge ubwo bumenyi buke mu bijyanye n’amagara ndora agitsina nibyo bisigura hiyongerekana by'abandura umugera wa sida mu rwaruka ku kwezi baharura abagera kuri cumi na batandatu ubashasha banduye umugera wa sida hiyongeraho inda indaro ziguba zigwirirana nko mu kibazo cya leta gitanga uburenganzira bwo kwinjira mu mashuri y'inyuma y'ishuri y'ishurishingiro cyakozwe muri uku kwa gatandatu guheze hasi byabigeme bagera kuri mirongo itanu na batatu kubera batwaye imbanyi batifuza ibyo rero bitera ingorane mu miryango muganga nkuru nziza alex iyo bamaze kuba bari ko barakira umwana avukiye mu rugo kandi batari bamwiteguriye na nyina w'iwe akaba ataramwiteguriye usanga akumvure n'uwo mwana koko yari umwana nyine ugasanga ni umwana yabyaye uwundi umwana ruyoya ararira umwana nyina na we nyine akarira hakaba ubuhozi uwuhoze uwundi iruhande y'izo ngorane mu muryango hari kandi n'ingaruka z'indwara zifatira mu bihimba by'irondoka Izo nazo zikaba zahiriza ubuzima bw'umwana zigatuma ababyeyi batanga uburyo bwinshi mu kuza kuvuza umwana wabo kubera ko ziba zinamufashe akiri muto hari n'ahagera isoni ryo kubivuga ati kumbure bocabambone ukunuku n'uku ugace usanga kumbure umwana yari amaze gusinzikara mbere wanashaka zimaze kumusinzikaza zikanagira n'ingaruka ku irondo kagiwe muri kazoza muganga nkurunzi za alex arongo akarere k'ubuvuzi ka rumenge asaba abashinzwe ugwaruka kwitabaha izo nyigisho aho bashobora no kubaza ibibazo kugira ngo batahure abasaba kandi kutigishwa na bagenzi babo kuko nabo usanga ataba byinshi baba bazi rimwe na rimwe bakabata mu rudubi ababyeyi nabo abasaba kubahuka kuganiriza abana babo cyangwa bakabarekura kujya mu mavuriro magenzi y'ugwaruka kwigishwa ibijyanye n'ubuzima ndoragitsina ni radiyo ijwi ry'amerika yumvikanira i washington disney radiyo ijwi ry'amerika amakuru arabandanya abanyiwanyi b'umugambi w'abademokarate barabandanya gushyigikira kamila harris mu gihe impande ziheganwa mu matora muri leta zunze ubumwe za amerika zigenda zihindura uburyo bwo gushikira ubutegetsi ni nyuma yaho ku munsi w'impano uheze perezida Joe Biden yatangaje ko yavuye mu mahiganwa ya manda yiwe ya kabiri temi sitopu reba umutijima aratugira ibindi kuri iyi nkuru itangazo rya perezida Biden ko avuye mu guhatanira indi manda ku mwanya w'umukuru w'igihugu ryaje ntameze anasigaye ngo umunsi w'itora ugere ibyo byahaye amashyaka yombi iry' abademokarati n'iry'abarepubulikani inshingano z'ingora bahizi zo kuzuza abademokarati birabasaba kujya inyuma y'umukandida mushya visi perezida kamara harris kandi barasabwa kugaragaza ibyo bizera ko afitemo ingufu cyane mu gihe ahanganye n'uwahoze ari perezida donald trump ku barepubulikani naho imbogamizi bahanze izaba guhindura gahunda yabo ya yo ya kwiyamamaza bari bateguye hanini igamije gutsinda bayideni kubera imyaka ye ndetse n'ubumuga avugwaho kuri ubu rero bahanganye n'intambamya itandukanye n'iyo kuri kamara harris kandi bizabasaba gutegura izindi ngingo z'ibyo banenga ubwo bayideni yatangazaga ko yivanye mu irushanwa ntibyahise bisobanuka neza uw'abademokarati bazashyigikira nk'umusimbura we ariko mu masaha ya nyuma ya saa sita ibimenyetso byinshi byaganishaga kuri harris nk'umuntu uhabwa amahirwe menshi y'uwo mwanya ku cyumweru harris yari amaze kwegeranya iyemezwa ry'abademokarati benshi bo ku rwego rwo hejuru kandi hafi ya bose abademokarati bari mu myanya y'ubutegetsi bafatwa nk'abahabwa amahirwe yo kwemezwa nk'abakandida bagaragaje ba ku karubanda ko bemeje kandidatire ye seth masket umwarimu wigisha amasomo ya politiki akaba n'umuyobozi w'ikigo cy'ibanda kuri politiki y'amerika kuri kaminuza ya denvar yagize ati yego intambwe ya mbere bakoze ahanini ni ukumushyigikira bose ntiwakwiyumvisha uburyo ishyaka ryari rigiye gucikamo ibice cyane hakaboneka abakandida benshi batandukanye batanga amazina yabo ngo bahatane nyamara ubu bikaba biboneka ko ibyo bitakibaye abademokarati bashyigikiye harris birashoboka ko bagiye gushingira ku bintu byinshi bigize kandidatire ye by'umwihariko ikijyanye no ubwe ahagarariye impinduka z'ikiragano kuri iri shyaka bijyanye n'uko bayiden afite imyaka n'umwe y'amavuko na trump akagira 78 akaba yazasoza manda ye ya kabiri ari we muperezida wa mbere mukuru mu myaka ubayeho mu mateka ya amerika binyuranye n'ibyo harris we afite imyaka 59 ibituma igereranywa rye n'uwahoze ari perezida wubatse ukwiyamamaza kwe agushingiye ku myaka y'ubusaza ya, ya bayideni bishobora kuzamura igereranya rishobora kutishimirwa muri rubanda abademokrate bisa nk'aho bemeye ko kamala harris wabaye senateri userukira leta ya california akaba umushinjacyaha mukuru azabasha guhangana na trump afite ingufu zisumbuyeho ndetse n'ubukerebutsi mu mvugo kurusha biden jennifer n victor umwarimu w'amasomo ya politiki muri kaminuza ya george mason yagize ati nibwira ko tugiye kubona kamara harris agaragazwa neza ku ruhande rwiza niteze ko bazashimangira ibyo yagezeho ku bijyanye n'uburenganzira bwo gukuramo inda na politiki y'ubuzima bw'imyororokere ingingo ashyigikiye yivuye inyuma kandi ishobora kugira uburemere mu buryo buhura neza n'aho benshi mu banyamerika batuye ndetse na politiki bishimira harris kandi yabaye umutegetsi w'ijwi rihambaye mu guhuza trump n'umuhate we wo kugabanya uburenganzira bwo gukuramo inda muri leta zigwiriyemo abarepubulikani mu ruhame harisi yashinje turampe kugabanya uburyo bwemewe bwo gukuramo inda bitewe n'uko yashyizeho abacamanza batatu mu rukiko rw'ikirenga bamaze kwiyemeza ko bazatorera kuvanaho ubwo burenganzira buteganywa n'itegeko nshinga ikindi nk'uwahoze ari umushinjacyaha kamara harisi ashobora kugira ingufu zirenze iza baydeni mu gutsinda turampe ku ngingo nk’izijyanye n'ibyaha byinshi yahamijwe muri leta ya New York ndetse n'uruhare rwe mu gitero cy’iya gatandatu y'ukwa mbere mu bihumbi bibiri na makumyabiri n'umwe kuri kapitora icyo gihe abamushyigikiye barwanyije polisi bagerageza gutambamira iyemezwa rya bayideni nk'uwatsinze amatora y'umukuru w'igihugu kugeza kuri uyu wa gatatu trump yarimo agaragaza imwe mu nzira bamwamamaza bazahanganisha kuri harris yandika ku rubuga rwe nkoranyambaga rwa truth socho yise haris ko ari umwe na bayideni ku ngingo ijyanye n'imipaka ndetse aburira ko ibintu bizarushaho kuba bibi mu gihe cy'ubutegetsi bwe ibi yabishingiraga ku ruhare kamara harris yagize mu myizo ya, ya mbere y'ubutegetsi bwa biden mu muhate wo gukumira abimukira badafite ibyangombwa kwinjira muri amerika banyuze ku mupaka wo mu majyepfo binyujijwe mu gukemura impamvu muzizi y'ibyaha n'ibura ry'amahirwe yo kwiteza imbere mu bukungu ku bihugu byabo iyi gahunda nta kinini yakoze ku bwinshi bw'abimukira biyongereye mu gihe cy'ubutegetsi bwa bayideni mbere yo kugabanuka cyane mu mezi ya vuba inzobere kandi zisanga byinshi mu bitero abamamaza trump bagabye kuri cyane cyane ibyerekeranye n'ubukungu bizongera bikanakoreshwa kuri harris profeseri jennifer victor yavuze ko afite bimwe mu bihamya ko abashyigikiye trump barimo gukoresha ubushakashatsi ku bivuga ko harris atemerewe kuba perezida bitewe n'uko ababyeyi be batari abenegihugu ba merika madamu harris yavukiye auckland muri california kandi gihugu hagendewe ku ngingo ya 14 y'itegeko nshinga icyakora ibintu nk'ibi byarakoreshejwe kuri perezida barack obama kandi ntibibuza trump wahoze ari umushabitsi n'utegura ibiganiro ku mateleviziyo gukomeza kuvuga ko obama atari yemerewe gutegeka urakoze temisto cremtjima kandi naho tuje i paris mu bufaransa ahazobera imikino ya olimpiqe igamije gutangura mu mpera z'iyindwi muri ico gihugu ubufaransa butangaza ko bumaze gutesha imigambi myinshi yo kugerageza guteza uruhagarara no guhungabanya umutekano w'iyo mikino edigwema aduhe ibindi kuri iy nkuru umutekano umaze iminsi ukajijwe mu gihe icyo gihugu cyitegura kwakira imikino olympike izatangizwa ku mugaragaro kuri uyu 'wa gatanu ibiro by'umushinjacyaha wo mu muji wa paris byatangaje ko kuri uyu wa kabiri byataye muri yombi umugabo w'imyaka mirongo ine ukomoka mu burusiya akekwaho gushaka guteza imvururu mu gihe cy'iyo mikino arashinjwa gukora ibikorwa by'ubutasi mu nyungu z'ikindi gihugu ni icyaha gihanishwa igihano kigera ku myaka mirongo itatu nk'uko bivugwa n'abashinjacyaha amatsinda y'abapolisi bakora amarondo indege za gisirikare n'ingabo ziryami majanja bazimagije umujyi wose n'inkengero z'uruzi rwa seyen ahazabera ibirori byo gutangiza iyi mikino ku mugaragaro inzego z'umutekano zivuga ko imvururu zirimo intambara hagati ya ikreini n'uburusiya niya isirayeli na hamasi bishobora gutuma hari ababyuririraho bagateza urugomo mu bufaransa abateguriye imikino bari bagaragaje kandi impungenge ku bitero by'ikoranabuhanga bishobora kugabwa muri za mudasobwa gerald dalmanin uminisitiri w'umutekano avugana na kimwe mu bitangazamakuru byo mu bufaransa kuri uyu wa gatatu yavuze ko hari undi musore w'imyaka cumi n'umunani wafatiye mu gace ka jeronde mu epfo ashyira uburengerazuba bw'igihugu afite umugambi na we wo guteza imvururu muri ibi bihe by'imikino olympique inzego z'umutekano mu bufaransa zifite inshingano itoroshye yo kurinda abakinnyi bagera ku bihumbi cumi na magana atanu n'abantu babarirwa muri za miliyoni baturutse hirya no hino ku isi bazaba bitabiriye imikino olympique ni muri urwo rwego abapolisi n'abajandarume bazaba bashinzwe kurinda umutekano imikino itangiye bazaba bagera ku bihumbi mirongo ine na bitanu bazunganirwa n'abasirikare ibihumbi cumi uyu ni wo mubare munini w'ikigo cy'ingabo zikambitsi pari kuva mu gihe cy'intambara y'isi ya kabiri ubufaransa kandi buzunganirwa n'ibihugu bigera kuri mirongo ine byohereje abapolisi igihumbi nmagana ceda urakoze edi tukivuga ku mikino ya olympic ubu i paris hari abakinyi benshi baturuka mu bihugu bitandukanye byo ku isi harimwo n'ivyo mu karere ka afurika y'ubuseruko umunyamashur'amakuru ui, w'imikino annette mugabo ari paris atubwira uko imyiteguro yifashe kuri ekipe y'u rwanda imaze gushikayo imikino olympic pari bibiri na makumyabiri na kane izaba ifite umwihariko ubwo pari ubaye umujyi wa kabiri mu mateka wakiriye iyo mikino inshuro eshatu nyuma ya romudire yo mu bwongereza yari isanga nk'ako gahigwa imikino yatangiye uyu munsi gusa izafungurwa ku mugaragaro tariki ya makumyabiri na gatandatu kwezi turimo isozwe tariki ya cumi na rimwe z'ukwezi kwa munani u rwanda muri iyo mikino ruhagarariwe n'abakinnyi umunani barimo batatu basiganwa ku magari babiri bazasiganwa ku maguru n'undi umwe uzarushanywa mu mukino wo gukozanyaho inkota bita fensing umukoza uwa se ledwine uzahagararira u rwanda mu mikino yo koga akomeje imyitozo aha epari amaze minsi yibanda ku myitozo ijyanye no kongera umuvuduko dore ko koga muri metero mirongo itanu bisaba ko uba ufite umuvuduko udasanzwe umukozi uzaba witabiriye imikino olympic bwa mbere atangaza kwenegeye ari ukwitwara neza no guhesha igihugu cye ishami in terms of expectations icyifuzo cyagenwe uko nabasha gukina to the best of my abilities hanyuma n'amasegonda meza umukino nzacyo nawe Second matrick hote umukoza w'imyaka makumyabiri n'itanu ahanzwe amaso n'abanyarwanda batari bake cyane ko igihugu cye nta mudari n'umwe kirabona mu mikino olimpike kuva u rwanda rwitabiriye bwa mbere iyi mikino mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani na kane umukino wo koga mu rwanda nurateye imbere cyane ariko umutoza wazatsinda james atangaza ko afitiye icyizere abakinnyi be kuko babonye ibisabwa byose kugira ngo bitegure ayo marushanwa twagize amahirwe yo kwitoreza hano twari dukoresha pisine tuzacyura hamwe n'ubundi biganya amizire biganya exatting bulogisi ni zimwe bifasha umukinnyi rero gukora umukino wa buri munsi wazacyura rero ayo mahirwe ntabwo twayabonaga mu rwanda ariko hano byabaye amahirwe akomeye ku mukinnyi ndetse n'ikirere amaze kukimenyera birumvikana ko hano ari ukuntu atandukanye no mu rwanda aha rero byagiye bimufasha bimeze neza yuko pavomisi irimo kuzamuka urabona ko zikora mu mucyo cyangwa no mu mubiri umukinnyi wa kabiri uzahagarariye u rwanda mu mukino w'ukobwa ni cyusapiye mitari osikari uzasigaranwa metero ijana mu cyiciro kizwi nka batafuraye nawe ukomeje imyitozo mu mufaransa akazasanga bagenzi be mbere yuko biri muri zamuri viraje olimpike na cyusa bazakina azakina imikino yabo hagati ya tariki ya kabiri n'iya kane z'ukwezi gutaha mu mikino yo gusiganwa ku maguru u rwanda ruzahagararirwa n'abakinnyi babiri aribo mukandanga clementine william kamarato na nimubona yve usiganwa muri metero igihumbi Mukandanga’ w'imyaka mirongo itatu n'icyenda avuga ko nubwo ari ubwa mbere yitabiriye imikino yo kuri uru rwego asaba abanyarwanda inkunga y'amasengesho intego mfite ni ukuzana umudari ndifashijwemo n'imana ubutumwa nabagenera ni ukuzengera bagafasha amasengesho tugatahana umudari mu cyiciro cy'abagabo gusigarwa ku maguru bizatangira tariki ya kabiri y'ukwa munani mu gihe mu bagore bizatangira guhera tariki ya cumi n'imwe z'uku kwezi arete umugabo ipari urakoze annet turiko turaje ku musozo musozi w'ibiganiro makuru twabateguriye ik tubahe ingingo nkuru nkuru nuuuu zame makuru twabashikirije tubabwiye ko leta zunzumwe zaamerika iteganye kuba yakuye abasirikare bayo bose muri Niger guhera mu ntango zku kwezi kwa munani kuza ni nyuma yaho mu kwezi kwa kane Niger yategetse yategetseamerika gukura abasirikare bayo muri ico gihugu tubabwiye kandi yuko muri Sudan umuyobozi wa yemeye kuja mu mubiganiro y'amahoro muri Kenya naho abamenyesha makuru batangye kwifatanya n'abari mu myerekano muri ico gihugu aya ni amakuru twabashikirije ayandi marushaho akora nko kuri site yacu mwari muri kumwe na oheya nitanga ishaka twibutse site yacu ni we zitatakaburungu radiyo yacu v u a arakoze nadiya ataha mu bw'ibyuma yadufashije mugire umugoroba mwiza mwese murakoze